Abanyarwandakazi bagore bagabo mufite ibibazo mugane amavuriro y'abarangi ntaho natari mu Rwanda ngira ngo mu turere twose abarangi turabashuje abakurikiye ijwi ry'Abarangi TV twiyemeje kubagezaho imikorere y'abarangi niki abarangi bakora iki abarangi n'imbaraga z'Imana ziba mu bantu zikakorera mu bantu abarangi ni imbaraga zaje kuvura indwara zananiranye zituruka ku burwayi ku marozi kuri karande ndetse no ku myuka mibi. Izo ndwara rero bavandimwe abanyarwandakazi nta mu bavuzi bwa kizungu mu by'ukuri ntabwo ari ukugaragaza ko abarangeri bavura gusa n'abavuzi ba kizungu baravura, ariko hari indwara muzi zinanirana ndetse rimwe na rimwe bajya kwa muganga bagapima bakakubwira ngo ni negative. Icyo gihe rero kandi ugasanga umuntu ararwaye baragiye bamuteruye ntashobora kurya ntashobora kuryama ntashobora gusinzira. Ibyo byose ni indwara zigenda ziterwa n'imyuka mibi cyangwa se amarozi nayo araburya yaratandukanye. Hari amarozi ushobora kurogwa baguhaye ibyo kurya, ariko hari n'amarozi menshi wenda hari abatabisobanukiwe, ariko hari amarozi, hari gutongera, hari gutega mu nzira. Ibyo byose rero Satani yarahagurutse ikoresha ikiremwa muntu kandi kigahemukira ikiremwa muntu. Rero niyo mpamvu Imana yohereje abamarayika imbaraga z'abarangi kugira ngo zize zivure za ndwara umwanzi Satani ashaka kugira ngo amare ikiremwa muntu Imana yiremeye itagishije inama ari Satani n'abandi. Mbega Imana yaremye umuntu imurema ntabigishije inama. Satani byarayibabaje ndetse haba uko tubigirwa ari mu bitabo bivuga iby'Imana batubwira yuko habaye intambara mu ijuru. Icyo gihe Imana kuko iri hejuru ya byose yajugunye Satani hano kuri ino si, yanatubwira ngo uragowe wasiwe ubushyano. Rero Imana imaze kubona ko umwanzi Satani afite imigambi myinshi yo kwica ikiremwa muntu, yohereje n'izindi mbaraga zo kugira ngo zirwanye ya Satani. Satani rero ifite imbaraga nyinshi, nta hantu itagera, nta hantu itangiza, ndetse naho twibwira ko itagera ntaho itagera. Ariko imbere y'abamarayika b'Imana aribo abarangi bari kuri iyi si ndetse baje mu gihugu cyacu, ubu baravura indwara zananiranye. Twagiye tubagezaho abatugana benshi barakubise mu mavuriro hirya ya kizungu, baragiye mu mavuriro y'abanyarwanda bakananirwa bakabura igisubizo, ariko bagera imbere y'abarangi bakabona igisubizo. Abarangi rero abanyarwandakazi mukurikira ijwi ry'Abarangi TV, tubifurije gukomeza gukurikira mwiyumvira byinshi abarangi bakora, mutagendeye kubavuga ibyo batazi, ndetse ugasanga harimo abantu basebanya bakavuga nabi abarangi kubera ko batabazi. Ariko ubu ngubu hano mu Rwanda hari icyicaro cy'abarangi gikorera Kimironko, umurenge wa Kimironko, akagari Nyagatovu, umudugudu Ijabiro, akarere ka Gasabo, umujyi wa Kigali. Twababwira na telefone kugira ngo ufite ikibazo
wagiye mu bavuzi ba kizungu ba kinyarwanda hirya no hino bakabura igisubizo, mugane ivuriro ry'abarangi. Abarangi rero baje gutabara abarushye n'abaremerewe, baje kuvura za ndwara tuzi zananiranye. Yewe hari n'ibindi byinshi bavura, twavuga ni byinshi tuzanye tugenda tuganiraho bavandimwe. Twavuga wenda nko kubyerekeranye n'inzoga. Inzoga tuzi yuko bajya bavuga no mu Kinyarwanda ngo inzoga inyobwa n'imfura, inyobwa n'imfura. Iyo utari imfura uyikura mu icupa ikagukura mu bagabo. Rero ibyo byose ari twibwira yuko wenda ari umururumba cyangwa ari ikindi, ahubwo inzoga Satani ayuririraho akakugira koronike y'inzoga, ugasanga udashobora kugura n'isukari y'abana, utashobora kubagurira n'icyo barya, ariko amafaranga kugura agacupa ntaburi. Ibyo byose rero umurangira bivura. Hari byinshi, hari ibiyobyabwenge. Babyeyi mwabyaye bafite abana bajya mu biyobyabwenge, Satani ishobora kugutereza umwana ibiyobyabwenge kugira ngo imubuze amahirwe yo Imana yamugeneye. Umwana niba ari ku mashuri akanywa ibiyobyabwenge, ntimugire ngo ari umusaruro azazana, ariko nubona umwana wawe atangiye kugendera muri izo nzira, gana abarangi baragutabara, gana abarangi batunganye wa mwana. Hari abana mu ishuri babura ubwenge kandi Imana yarabubahaye, ariko Satani ikamuvutsa yamigisha Imana yamuhaye. Abo bose babyeyi banyarwanda, abanyarwandakazi, bagore, bagabo, mufite ibibazo, mugane amavuriro y'abarangi. Nta hantu atari mu Rwanda. Ngira ngo mu turere twose abarangi barahari. Aho mutuye abarangi barahari, mubagane, mubabwire ibibazo byanyu, n'ibinanirane mugane icyicaro gikuru kiri hano i Kigali, mu mujyi wa Kigali. Rero turagira ngo tubabwire inimero kugira ngo abari kure tubayobore, tubabwireho. Twababwiraga nimero za telefone 07 8 8 52 54 18. Airtel ni 07 28 52 54 18. Izo zose mutazibonye hari indi 07 83 72 4 7 aho rero nuko ushatse kugira ngo umenye iby'abarangi, haba kubaza, haba kuganira amavuriro, mwaza mutugana. Hari byinshi abarangi bakora, bavura indwara ndetse n'ibibazo. Hari ibibazo biba bitwugarije mu ngo zacu. Bavandimwe banyarwanda, abanyarwandakazi, muzi ukuntu isi yugarijwe n'icyorezo cyo gusenya ingo, divorce, ukumva urugo rwasenyutse. Nakangurira umugabo n'umugore bafite icyo kibazo kugana abarangi, bazabakemurira, kuko buriya Satani yateye itera umwe mu bubatse urugo, yaba umugabo cyangwa umugore. Rimwe na rimwe rero umwe yibaza uko bigenze, ndetse akaba atifuza kuba iyo divorce cyangwa ubutane bwabaho, ariko kubera ko Satani yicaye mumwe muri mugenzi we, bikananirana bakagana inkiko. Ariko nababwiza ukuri, umuntu ufite icyo kibazo nagane ubuvuzi bw'abarangi, natugane. Twavuze telefone, twababwiye aho dukorera, nutugane murebe. Utifuza iyo divorce, ngira ngo kandi nta n'uyu yifuza. Burya divorce iba ku bwa burembe, iva nicyo cyemezo cya nyuma gifatwa k'abantu b'abashakanye. Bavandimwe, mutekereze ko iyo ugiye kubana n'umuntu
mubana mukundanye, ariko satani ikaza ikakwereka ko wibeshye. Aho hose rero umugane ubuvuzi bw'abarangi, mugana abarangi bari hirya no hino mu turere, mu mirenge, mu tugari ndetse no mu midugudu, tutibagiwe no mu ntara, hose barahari. Rero bavandimwe, inshuti mudukurikiye, nta muntu we wishimiye kugira ngo aheranwe n'ibyago, kugira ngo aheranwe n'amakuba, kugira ngo aheranwe n'agahinda, kugira ngo aheranwe n'umuza amahoro. Kandi umurangi yaraje gutanga amahoro, yaraje kubaka ingo, yaraje guha ababyeyi kwishimira imbyaro zabo. Hari n'ababuze urubyaro, hari ababuze urushako. Ni byinshi, mutugane kandi mudukurikirane kuri channel yacu Ijwi ry'Abarangi. Muzajya mugenda mukurikira ibiganiro uko bukeye n'uko bwije. Turagira ngo tubagezeho uko mushobora kutugana mufite ikibazo. Adresse nayibabwiye, aho turi nabibabwiye. Muritegereza na gahunda dukoreraho buri munsi turahari. Abanyarwandakazi, mugane abavuzi b'abarangi, ubuvuzi bw'abarangi mugane. Mufite ibibazo byinshi, ibyo mufite byose mubizane, abarangi barabikemura. Rero narangiza mbifuriza ubuzima bwiza, kandi mbifuriza no kurwanya covid, tutanga intera, twambara agapfukamunwa kandi tunakaraba. Rero umunsi mwiza, mwari kumwe na Kajongi Jean Bosco, murakoze.